Arongera aryeho. Noneho nkwereke icyo nakoze. Tamira umuti, tamira umuti, tamira umuti. Nta ngaruka byamugira. Tamira umuti. None se buriya arazi kuvara gute muga? Uri kumubona, uri Ndi kumubona. kumubona. Njyewe Mama, ko ndeba, urabona ukuntu ameze? Ese ntabwo muri umute uri bumufate ndikubona. Yewe, murabashyiga umubonze kweke n'ubwo yitwa muheza gake. Ese mubari ndabona. Motari shehe bigeze Gake hariya. gake ndamuzana, gake gake aranyura aha, aze gake gake. Ari koza. Wanyumvise? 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 Ngoyo. Ese Mama we, buse birashoboka. Moto, kuki watwaye moto y'abandi? Birashoboka ko None se uretse umva nyine. Akira ubutunzi, akira ubutunzi, akira ubutunzi. Ko mbona ariko ngo ni wowe kuyamanura Akira gutya. ubutunzi, akira ubutunzi. Kuyamanura gutya. Ibyo wemera, akira ubutunzi. Ko bino bifaranga. Utungane, uranyumva neza? Mama, ko mbona bitakunejeje nkaho. Birantangaje kuba mbonye ubutunzi nubwo nari mfite yarabungaruriye Nese rwose. aya mafaranga yose angana gutyo yose uraza kuyamaza iki? Aya mafaranga rero ndagura inzu, nubake n'izindi, ngure n'izindi moto, moto eshatu nzuzuze, mbone n'aho kuryama ntakodesheje. Ubundi wari uri mu bukode. Nari ndi mu bukode. Uvumbutse mu cyumba tivumuka n'ikindi kwa niba ndamwagisha Kazungu Kamari Kalisa. Tubaye ikaze kuri Souvenir na Fani TV. Yes, nongeye ko ikaze bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Ni Smart Boy nk'ibisanzwe. Uyu munsi nanone byabaye ngombwa ko nza kubagezaho inkuru iteye uku. Mushobora kubaza ati: "Se ko muri kumbona hano, muri kubona ndi kumwe na muzehe, ndi kumwe n'umubyeyi hano?" Mushobora kubaza ati: "Se byagenze gute?" Uno munsi rero uno mubyeyi yampamagaye mu masaha ya saa 4, ambwira ko yifuza kuba naza kuba mari kugira ngo nze kuba umuhamya wo guhamya ibyo nza kubonera ahangaha. Mama, imeze bite? Meze neza, ariko si neza cyane. Amazina bakwitanye? Banyitwa Mariya Shakira. Ngiye ko nari urampamagaye amasaha ya saa 4, umpamagara cyane, umbwira ati urifuza ko naza kuba ndi hano. Kubera iki wifuje ko naza kuba ndi hano? Impamvu nifuje ko twaba turi kumwe ni ukuvuga ngo nagiye ku bantu batandukanye nagize ikibazo cy'umumotari. Nakoreye amafaranga bishoboka, ndihiringa, ndaburara, ndabwirwa, nkora uko nshoboye, ngura moto. Nguze moto, ndavuga nti ngomba kuyiha umuntu akayikoresha akiteza imbere, nanjye akanteza imbere. Yamverishije inshuro ebyiri, iya gatatu ndamubura. Njya ku muganga wa mbere, umuganga wa mbere mu 500,000. Njya ku wa kabiri, muha 500,000. Njya ku wa gatatu, uwa gatatu anca amafaranga, ariko ndavuga nti sinakomeza kwizera utanga amafaranga kandi. Ese abo wagiye uha amafaranga byagenze gute? Ntabwo yagukoreye gahunda washakaga, ntabwo yamugaragaje? Abo nahaga amafaranga barambeshyaga, bakambwira ngo genda uragera mu rugo ihageze, ariko nagera mu rugo nkategereza umunsi wa mbere, uwa kabiri, nkarinda amara icyumweru ntawe. Hanyuma wenda ntabwo nshaka ko twiharira ijambo, amaye ndagiye ngo n'abandi hano hantu ndanabatinya. Papa, mwiriwe neza? Mwiriwe, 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 mwana wanjye. Uranyumva? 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 Ndakumva. Uno mubyeyi yari yambwiye ko tuzana hano, sinzi niba yari yabibasabye, ariko wenda yari yambwiye ko mwabimwemereye. Hari ikibazo kuba turi hano? Yarampamagaye kuri telefoni ansaba ubufasha. Uranyumva neza? Ndakumva. Ubufasha namwere kubumuha. Uyu mubyeyi yarahemukiye umwana wanjye, uranyumva? Twebwe niyo mpamvu tugomba guha igisubizo abantu bahemukiwe. Byumve wa mwana we. Hanyuma se ubwo iyo moto, uko yumva hari abaganga bagiye bamutwara amafaranga kandi ntibamukoreye serivisi yashakaga, iyo moto turaza kuva hano tuyibonye? Moto yabonetse, yabonetse n'uwayitwaye mwana wanjye nayizanye. Mwana wanjye nawe ubwe arayibona, azayibona, ntazongera kuyiwamuhemukiye. Mwana wanjye, uranyumva neza? Yabonetse. Ubu gahunda iri hano ni iyihe? Biraza kugenda gute? Gahunda iri hano, mwana wanjye, moto y'uwo mubyeyi yayibonye. Iminsi yamaze atayibona, yamuverishije rimwe gusa akimugurira mu ndushyi yagize y'ibibaro bye. Uwo mumotari namushitse, namushitse, namuzanye, moto yabonetse emeze, nahise namushyira mu poto. Mwana wanjye, moto irahari kugira ngo abone, ndamumanika kugira ngo abyemere, yabonetse. Gahunda ni izanyu rero ababyeyi, ubwo ibindi nabyo njye ndi tayari kubigeza ku Banyarwanda niba mumpaye uburenganzira. Ugomba kubikora. Ni ukuvuga ngo moto njyewe mu mbaraga zanjye z'ababyeyi, umwana yaranganye angana afite ikibazo, muha umuti, hasigaye uwa nyuma kuko yaguhamagara senegura wa muti yariye, n'ubundi arongera awuryeho. Ni imiti itatu, arongera aryeho. Noneho nkwereke icyo nakoze. Tamira umuti, tamira umuti, tamira umuti. Ibi nta ngaruka byamugiraho? Tamira umuti, tamira umuti. Moto yabonetse, moto yabonetse. Dore motari namumanitse hari, urabona ino nkoni Yesu yanjye? we, mama, wamubonye? Ntamubonye. Urabona ntabwo ino nari nkoni nzi ko ibi yanjye? bintu byabaho. Urabona ino nkoni Ni yanjye? ukuri abandi bagiye babinkora, Motari ariko ni ukuri namuzanye ndabibonye pe. kubera wamuhaye kugira ngo agire umurage wo kubaho, aguteze imbere nawe yiteze imbere. Mwana we. Biranga. Mwana we. Ese uraza kuva hariya gute? Umuti nagwe. Ariko Mana we, Imana ikora ibyayo, Imana ikora Njyewe moto ibitangaza. yawe yagarutse. N'abaganga bagafata. Uranayibona? Ndayibonye. Yego. Ariko Yego. se koko ibi bintu bibaho? Nese ikibazo Ngoyo. mfite, nese araza kuva hariya gute, aragera hasi gute? Ku mbaraga zanjye ko yemeye ibyo bibi yakoze, Ibi bintu moto bibaho yabonetse. se? Nguyu. Ese uri umuriro ntiwamufata? Nguyu umuriro. Kumufata gusa se? Ngende kuba amaye. Umva bagahungu. Mugira impuhwe n'ubwo wenda ari umujura. Umva sorokanyamakuru kishanura, byemere ndamufite. Uyu muntu wamwibye yaramuhemukiye. None se buriya araza kuva hariya gute muga? Uri kumubona, uri Ndi kumubona. kumubona. Njyewe Mama, ko ndeba ndamubona gake. urabona ukuntu ameze. Ese ntabwo muri umute uri bumufate? Wabonye. Ndikubona. Yewe muragake umubonze kweke nk'uko yitwa muheza mwana. Ese mubari Ndamuzi. Motari shehe bigeze Gake hariya. gake ndamuzana, gake gake aranyura aha, aze gake gake. Ari kuza. Wanyumvise? Wanyumvise, wanyumvise? Ngoyo, ngoyo. Mana we, busa birashoboka? Moto, kuki watwaye moto y'abandi? Birashoboka ko Ese uretse umva nyine, ese uretse koko nkakubaza. birashoboka? Wabibonye? None se muga Bishoboka. Wabibonye? Moto ye ni iyi ngiyi, moto yawe ni iyi mama? Moto yanjye ni Wayimuguriye? iyi. Nguyu namu Moto yanjye ni iyi. Arayitwaye. N'amahembe. Indi kasike ayijyanye se? Nzagura ibindi nayijyane, ntacyo bitwaye. 2,000,000. Ariko ibyanjye ndabibonye. Ese Yanjye. iyi moto yarayimaranye igihe kingana gute? Yarayimaranye amezi 3, ariko muri aya 3 yampaye amafaranga inshuro 2 zonyine. Nabigukoreye, nabigukoreye ngewe muganga. Ndembeye muga, urarenze. Nabigukoreye. Mama, mwiye hariya gake gake nibyo bintu. Wayibonye? Uranyumva neza? Ntabwo Ntabwo biba urashidikanya? Koko se ibi bintu N'abantu ujya ubabwira uwo ni we ngewe muganga gakondo. N'igihe nahereye koko. Akira, akira. Ubu se N'abantu koko. ujya ubabwira ko nguyu. Ayo naguhaye ngiye kuyashakisha. Wamboye. Nkongerereho ya yandi. Mbere rero muhaye angahe? Nari namuhaye 650,000, ngiye gushaka andi nyamwongerereho. Ko agomba kuzaguha 600? Iyi 600 mu 35, hasigaye ayo ngayo yego. Itanu, urabona 25. Ni 25 nkamwishyura, ni ukuri Hari urakoze. ikibazo ufite? Uno muganga ni n'umwana mwiza we. We kuri moto Umuha yawe igice ikindi ukakima wabonye moto. Motari Yego, kubera abandi ubuhemu. bagiye bayarya. Kubera ubuhemu Bakambwira ngo yakoze. ningende ndayisanga, ariko noneho muganga we, ntacyo nagushinja, yewe n'abandi bajye bakugana bareba None se aho muga, hari izindi wenda turetse wenda ibyo byo kuvuga ngo kugarura ibyibwa, hari ikindi ukora? Nanga n'ubutunzi ngewe. Nanga ubutunzi ukagirirwa nanga n'ubutunzi. None se mama, wewe ko ibijyanye n'ubutunzi bimeze gute? Ndabukeneye. Ntabwo wari warabumusabye ariko? Ntabwo nari n'abarabamusabye, ariko uba ngiriye neza nahava njyanye moto nkabona n'ubutunzi, nkongera nkagura indi kasi. Uzava kuri moto ugure n'imodoka, Ayiwi. ugure n'amataje. N'ubutunzi ndabutanga. Nguhaye impundu we. Nanga n'ubutunzi, umva, umva. Hari umunsi wani izindi ndwara uvura n'ibindi bikorwa ukora? Ngewe ngarura ibyibwe, uranyumva neza? Uranyumva nawe? Unyumve, ngarura ibyibwe, abagore baca inyuma abagabo babo. Tukabagaragaza abagabo baca inyuma abagore babo, tukabigaragaza, tugatanga n'ubutunzi. Uri kunyumva? Ushaka kugira ngo ube neza, uzakire, ubake n'itaje. Warabaga mu nzu ya konoshi, kubaka itaje, tuguha ubutunzi, ukazamura ubutunzi, ukabaho neza n'umuryango wawe, nawe ukazamura wakennye. Uranyumva? Ngewe banyita muganga gakondo gakufi. None se muga, ubwo butunzi ariko gusaba urabumuha? Ubutunzi ntabwo arabunsaba, namugarurije moto ye, tugaruza ibyibwe, nibyo yaje kugira ngo motari yaramwibye. Ubwo butunzi nabwo ndabushaka, ngendere rimwe. None se muga, ubwo butunzi urabumuha? Ayo mafaranga nese, ayo mafaranga urayafite se? Amafaranga ndayafite, ariko niba telefone abyemera ndayamuha. Aya mbere uyamuha, bwo wari wayamuhaye kuki se? Wari wamuhaye kuri telefone, wari wamuhaye mu ntoki, wari wamuhaye hehe? Nari nayamuhaye kuri telefone. Muga, urabyemera ko n'ayandi yaguha kuri telefone? Njyewe amafaranga agomba kuyama, ariko inoti ya 2000 niyo namuciye, agomba kuyarambika ahangaha kugira ngo nzamure ubutunzi bwe. Hanyuma si iyo note ya 2000 ihuriye n'aho ngaho wari umuciye, niba ari 100,000 n'angahe? Agomba kubanza akarambika inoti ya 2000 ahangaha. Hanyuma ayo nkayibona. ngayo yanditse bikagenda. Ayo yandi aza kuri telefone, mwana Ubwo niyo wanjye. yishyura mbere birameze gute? Ntabwo Ni inoti ya 2000 igomba kubanza ikacanga imiti kugira ngo maje kujya mu Hanyuma cyumba ayo yandi cy'abakurambere. umubwiye 100,000 bimeze gute? Ayo yandi 100,000 agomba kuyohereza nyuma y'uko atanze 2000, andi akazaza Ese nyuma. ibyo biri ababitanze kandi ababishyize hano? 2000 nibyo gukaranga imiti y'icumi cy'abakurambere. Hanyuma ayo Mwana wanjye. yanditse bigenda gute? Yaguha gute? Ayo 100 agomba kubanza akanyereka ko yanyeretse ayo kuri telefone, ayo ngayo namuciye nayo akayama kuri telefone. Namara kuyabona, noneho nkahita mukorera icyo agomba gukora. Ubwo niyo aguha mbere se? Nanyereke message ko Ese yambaye. Nimero urayizi? Arayizi, arayizi. Yarajisitiye, ndayireba nkakatinga gutya nkahita message ngiyi. Naho ngaho umushyiraho Ni 150,000. Yego. Igiceri. Nayibonye. Biriya biceri birengaho se? Biriya biceri Nayibonye. birenga. Ni iy'abakurambere mu gicumbi. Ni ibyo kubikura. Nayabonye, nayabonye. Arakurikiraho ikirere. Ikintu kigiye gukurikiraho noneho, uranyumva? Yego. Wansabye moto yawe, ndayiguha. Yego. Motari yari yarayibye, ndayiguha. Uhita usaba n'ubutunzi bw'umutungo kugira ngo uzabeho neza. Ndabyemera, Byose. narabukoze. Urambona, ni ukuvuga ngo nayo kuri message nakwatse na bya 2000 wabimpaye. Uranyumva neza? N'abandi bose uzajya ubandangira. Ndakubwiye ngo amafaranga ku message nayabonye, ahubwo wowe none se mubyeyi, inoti ya 2000 nagutumye wayizanye, ngo uhite uyirambura hano hasi ku gitenge, uhite ubikora neza, uyirambure neza nyibone we n'ubutunzi. Nayizanye. Yishyire ku gitenge neza, yishyire. Arayarambika hano ku gitenge Ku se? gitenge. Kino gitambaro. Nabanza kirambure neza. Aya, tuze turebe ko nabyo n'ibi bitangaza biba bya mbere byabaye. Yewe. Ndemera. Rwose. Ndebe Ubutunzi ndabushaka, ngaya. Yego, ndayabonye inoti ya 2000. Vuga ngo inoti ya 2000 nayibonye. Mandwa z'abakurambere wo kwa Nyirakarangara, imandwa z'abakurambere zo kwa Necinwasiwa kwa Kizawarangirungura, wowe umutungo ugiye kubona ubutunzi. Uranyumva? Ndakumva. Ni ubutunzi ushaka? Ni ubutunzi Uranyumva? nshaka nta. Uranyumva? Byose ngiye kubiguha kuba warubahirije icyo nagutegetse. Yego. Ngiye kuguha ubutunzi, Yego. utunge utunganirwe. Yego. Uranyumva? Mu mandwa z'abakurambere, bandwa, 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 kandi wunguke, kandi uzatere imbere n'imiryango yawe n'inshuti bazakunda bose, uzabahe ikizagukomokaho. Akira ubutunzi, akira ubutunzi, akira ubutunzi. Mbona ariko Akira ubutunzi, akira ubutunzi. Kuyamanura gutya. Ibyo wemera, akira ubutunzi. Kubona bino bifaranga. Utunganirwa. Uranyumva neza? Mama, ko mbona bitakunejeje nkaho? Birantangaje kuba mbonye ubutunzi nubwo nari mfite yarabungaruriye Nese rwose. Aya mafaranga yose angana gutyo yose uraza kuyamaza iki? Aya mafaranga rero ndagura inzu, nubake n'izindi, ngure n'izindi moto, moto eshatu nzuzuze. Mbone n'aho kuryama ntakodesheje. Ubundi wari uri mu bukode? Narindi mu bukode, narihirinze, ariko ubu ngubu bw'amaye ubutunzi ndongeraho. Nimara kongeraho nzagurira n'abandi, nzagurira n'abandi, nzaziha abandi. Wagira ngo n'ibyishimo ufite wagira ngo Ibyishimo ndabifite rwose, ubu ngiye aya kugenda. mafaranga angana gutya yose. Ngiye kugenda, ahubwo sinzi niba ndi Umva. bubone abamperekeza kugira ngo Ryama mu mafaranga. Atayazi. Ryama mu mafaranga, mwasabaga ntimwabibonye. Twabibonye, ahubwo uri kudutindira. Wanzaniye umunyamakuru kuko ubufasha Namuzanye wansabye. kubera yuko ahandi nagiye njya bagiye bambeshya, ariko wowe umpaye byinshi birushijeho. Noneho umunyamakuru wanzaniye akweretse ko ibyawe nakubwiye ubufasha nshoboye mu bushobozi. Nta bubonye ubutunzi bwanjye kambujyane. None se papa, nakubaza? Wambaza umunyamakuru, uyu mubyeyi aranyitabaje. None se izi mbaraga muzikura he? Izi mbaraga tuzikura mu gicumbi cy'abakurambere, twarazwe n'abakurambere b'ababyeyi. Muze kuri kuvuga unkanga. Ngomba kugukanga wowe wa mwana we, kuko wowe. Ese izindi ndwara n'abari hanze se urabafasha? Abari hanze bonyine se? Muri Amerika hose, i Burayi bwose baraduhamagara, no muri Afurika. Umva wa mwana we, baravuza. Tunagiye mbona ufata umutamika, umutamika turiya turamutamika. Yego. Tuba turimo izihe Ni mbaraga? igicumbi cyo kwa Nyakorongoro mu mbaraga z'abakurambere, ni igicumbi cy'imbaraga. Nese murangi Ntabwo imiti yakora tutaramutamika. Yego. Abone moto ye, abone n'ubutunzi. Uranyemera nomero zanjye zo kuzishyira ku kiganiro, ntacyo? Ndakumva, zishyireho, ahubwo bajye batwitabira cyane, batwitabe. Bakunze bacu, ngerekane ibijyanye. Uzishyireho. Uvumbutse mu cyuma tivumukana ikindi kwa niba ndamwagasha Kazungu Kamari Kalisa. Tubaye ikaze kuri Souvenir na Fani TV.